ikintu wakora mu isi ukazarinda upfa uticuza ni ugukorera Imana byonyine. Ibindi byose ni byiza ariko ntabwo bingana no gukorera Imana. Muri iki giterane ntekereza ko harimo abantu batatu nifuza ko tuganira nabo. Ntabwo twabwira abantu batarakizwa ngo tubabwire gusa na Yesu, ahubwo turabahamagarira gusanga Yesu. Niba uri hano utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe, ndakwinginze mu izina rya Yesu, uyu munsi umusange ari buguha amahoro. Muri we niho tubohoka, niho hari amahoro, niho hari ibyiza byose. Muri Kristo niho biboneka. Hari abantu benshi batagize uwo mugisha wo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza, bari mu madini n'amatorero ariko batari muri Kristo Yesu. Aho hantu hose nta kintu ashobora kugufasha. Yesu niwe utanga ubugingo kandi bwinshi. Turabinginga abantu batarakizwa gusanga Yesu. Hari abandi ba kabiri nifuza kuganira nabo, ni abantu bakijijwe basogongera ibyiza biva mu nzu y'Imana, birabanezeza, ariko kubw'impamvu zirenze imwe baragwa basubira inyuma. Rimwe na rimwe hari ubwo bagira ipfunwe ryo kugaruka, ariko mbafitiye inkuru nziza kuri uyu mugoroba, nta cyaha Imana itababarira. Na bya bindi abantu batakubabarira Yesu we yakubabarira. Yesu yaciye umugani w'umwana w'ikirara, avuga kuri uwo mwana ukuntu yafashe ibye byose akabijyana mu busambanyi akabaho nabi. Bibiliya iravuga ngo yisubiyemo aravuga ngo nta mpamvu yo gusangira n'ingurube kandi kwa data bajya bagasigaza. Muri Kristo Yesu harimo ibyiza birenze uko wabitekereza. Uramutse uje mu mutima wa Yesu wabonamo umwanya. Imana yanga ibyo wakoze ariko wowe irashaka gukunda. Yanga ibyo waguyemo ariko wowe irashaka gukunda, kandi irashaka guha agaciro nk'umwana wayo. Nigeze kumva umwigisha yigisha avuga ukuntu Imana yanga icyaha ariko igakunda umunyabyaha. Ariko iyo wahisemo gucumbikira icyaha mu buzima bwawe, impanda nivuga uzabiryozwa. Kera twiga muri primaire batubuza kugama munsi y'ibiti imvura irihiragwa. Naje kubaza impamvu, baratubwira ngo mu biti habamwo udukere bitwa icugu. Iyo inkuba ikubise igiti, inkuba nta cipa n'igiti, ibikurikiye ako kantu kaba mu giti, hanyuma igiti kikazira ko cyacumbikiye ako kantu, ako kanyamaswa kitwa icugu. Umuntu yacumbikiye icyaha, impanda nivuga azahanwa azize ko yacumbikiye icyaha mu buzima bwe. Nubwo igukunda, ukwiye gukoresha amahitamo yawe mu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Ngeze ku itsinda rya gatatu nifuje kuganira naryo. Ntekereza ko nkoresheje itegeko ryo gukeka, iryo tsinda niryo rinini riri hano. Ni abantu bafite icyo bazi kuri Yesu, ni abantu bamwakiriye nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwabo, hanyuma icyo bahamagarirwa ni ugusa na Kristo. Reka mbabwize ukuri, uko tungana uku twese turamutse tugize umugisha wo gusa na Kristo, guhindura abanyeshuri 3,000 bya koro. Kuko Petero umunsi yahindutse yabashije kubwiriza 3,000 ari umwe. Mbariza umuntu mwicaranye ngo mu mwaka uzana abantu bangahe kuri Yesu? Niba umara umwaka wose utarazana umuntu kuri Yesu, urumva aho ugejeje guhinduka. Birashoboka ko nta kintu abantu ntabwo bagukurikira, kuko ubuzima ubaho nta kintu umuririmbyi yaririmbye ngo nutumbira Yesu uzasa nawe, bose bazamenya kubana nawe, bareka ubugome bitabe Yesu. Mu Bafilipi ibice 2 uhereye ku murongo wa 5, ntabwo nirirwa soma, ndabizi ko nugera mu rugo uze gufata umwanya wo gusoma. Haravuga ngo mugire muri mwe wa mutima wari muri Kristo Yesu. Iri tsinda rya gatatu nifuza kuganira naryo ni abantu bakijijwe ariko bafite umuhamagaro, cyangwa se bahamagariwe gusa na Yesu. Mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Hanyuma kugira ngo tuzagere kuri uwo mutima hari icyo dusabwa. Nifuza kuvuga ku ntambwe 7 Yesu yateye kugira ngo atugereho. Intambwe ya mbere, Bibiliya iravuga ngo ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa,
ntabwo ushobora gusa na Yesu utarekuye ibyo wagundiriye. Hari abantu bagundiriye ibintu bitandukanye kandi ibyo byababujije gusa na Yesu. Hari igihe bakubwira ngo uri mwiza, ukazagundira ubwiza, ukajya usenga wumva uri mwiza, ukajya wumva uri umukobwa mwiza utabura umugabo kuko uri mwiza, uzumigwa. Abo bitababi bose bazarongoga ureba kugeza igihe uzamenya ko Imana iyo ikinguye ntawe wakinga kandi iyo wakinze ntawe ukingura. Hari abandi bagundiriye imiryango, akaba azi ko avuka mu muryango ukomeye, akaba azi ko nta kibazo yagira. Dawidi yavuze ngo nubwo data na mama bantaye Uwiteka yarantoraguye. Hari abandi bagundiriye icubahiro, cyane cyane abagabo. Abagabo hari igihe twibagirwa ko hirya yuko turi abagabo hari undi mugabo yitwa Yesu. Kuba Imana yarakugize umugabo ugakomera ishimwe, ariko ujya wibuka ko hari undi mugabo ukwiye guha icubahiro, ukwiye gukuraho amabwiriza wayoboza umuryango cyangwa se wasangiza umuryango. Ukwiye kumenya ko hari ibintu udakwiye kugundira. Yesu akwiye kuba uwa mbere mu buzima bwawe. Narumiwe pe, uzi ko umuntu abona amafaranga akayagundira, akananirwa gutanga 1/10, akananirwa gufasha abakene. Imana yaramugiriye neza ihereye kusa, akabigundira. Ukibaza mbese ukabona asigaye asuhuza abantu afite telefone mu ntoke n'ifunguzo n'iseseme nyinshi kuko ngo yabonye amafaranga. Angahe hari abakire b'abahegwe bubaha Imana ku kigero kiri hejuru, baramya Imana, ubuzima bwabo babweguriye Imana kuko basobanukiwe gusa na Yesu icyo bivuze. Dukwiye kubaho ubuzima kugira ngo ugire ubuzima busa n'ubwa Yesu, nukure kuri ibyo wagundiriye. Ntabwo ndajya mu ijuru, ntabwo ndagerayo, ariko ntekereza ko mu ijuru ari heza kuruta uko twabitekereza. Yesu yari Imana mu butatu. Bibiliya iravuga ngo mu ijuru bahora baramya. Ntekereza ko kuvayo akaza mu isi cyari ikintu gikomeye. Ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa. Ntabwo ushobora gusa na Yesu utarekuye ibyo wagundiriye. Hanyuma icya kabiri, Bibiliya yatubwiye ngo abirekuye yemeye kuza nabwo asanga aracari hejuru. Bibiliya yatubwira ngo yisiga ubusa. Ukwiye wowe ubwawe n'ibyo utunze bikwiye kuba iby'umucunguzi. Ukwiye gukizwa wisize ubusa, ntacyo wasize. Ibyo birakomeye. Hari ubwo dukizwa ariko ugahita uzanamwo logike, ukazanamwo imibare. Ukwiye gukizwa wisize ubusa. Reka mbabwize ukuri, logike ni inkoni ikubita kwizera. Ibi bintu turimwo ntabwo siyansi ibyemera. Ntabwo siyansi yemera ko sida ikira, ntabwo siyansi yemera ko diyabete ikira, ntabwo siyansi hari ibintu itemera. Ariko Bibiliya niba wemeranywa nayo iravuga ngo tuzarambika ibiganza ku bagwayi bakire, tuzirukana abadayimoni, tuzanywa n'ikintu cyica ntacyo kizadutwara natwe. Ibyo siyansi itemera twebwe tubyemera 100%, tudashizemo logike, tudashizemo analize, tubyemera nk'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kandi birakora. Barokore birakora. Ntiyatekereje ko kungana n'Imana ari ikintu cyo kugundirwa, yisiga ubusa. Hanyuma icya gatatu, Bibiliya yatubwiye ngo yambara kamero k'umugaragu w'imbata. Hano bishaka kuvuga iki? Umugaragu ntekereza ko ari umuntu akora agahembwa, ariko nabwo yasanze akiri hejuru aba umugaragu w'imbata. Imbata ni esclave, ipfuye ntiburanwa. Reka mbaho urugero. Abanyamerika baje muri Afurika bagura abirabura bajya guhinga isukari muri Amerika. Hari ubwo bosi yafata akagura nk'inka
akagaburira inyama aba esclave. Ntabwo inyama za bosi kwari ukugira ngo aba esclave baryoherwe n'umunofu w'inyama, kwari ukugira ngo bagire amamisikire akomeye bahinga isukari nyinshi. Hari ubwo aba esclave babaha abagore bitari ukugira ngo baryoherwe n'ingo, ari ukugira ngo babyare abandi ba esclave isukari yiyongere. Itorero ibintu byose rikora birikora mu nyungu za Kristo. Iyo turirimba ni mu nyungu za Kristo, twaguze ibyuma ni inyungu za Kristo, twubatse urusengero ni inyungu za Kristo. Aba bana bateguye igiterane hano bashaka iki? Ni mu nyungu za Kristo. Ikibabaje rero iyo umuntu atangiye gukora mu nyungu ze. Isirayeli bituwe n'abayahudi miliyoni 10, abakristo ni 5%, kandi igihugu cyose gisugwa n'abantu miliyoni 3 buri kwezi baje gusura amateka ya Yesu. Yesu abatunze batamwemera. Nukuvuga ko Yesu arabagaburira bakabaho kandi ntibamwemera. Noneho itundebera hano urebe mu isi ibitabo byandikwa n'abahanzi ku giti cyabo, n'abapasitoro n'abana babo n'abatarakijijwe. Yesu atunze abantu benshi kandi batamwemera, n'abatakijije bose arabatunze. Iyo ushaka ko ibintu byawe byamamara ushyiraho brande yitwa Yesu gusa, bihita byamamara. Ariko ikibazo ibyo dukora tubikora mu nyungu zandi. Yaba ibintu byose dukora tubikora mu nyungu za Kristo, abantu baba barahindutse ari benshi. Yambara akamero k'umugaragu w'imbata. Imana ni kugaburira ni mu nyungu za Kristo, ni kwambika ni mu nyungu za Kristo. Maze imyaka myinshi ndi umupasiteri, buri cyumweru twakira abantu bashima Imana. Umuntu agashimira Imana ko yamuhaye imodoka ayigendamwo wenyene, yazamuye ibirahuri, imvura iri kugwa, anyura ku bantu banyagiwe. Imodoka yawe nta nyungu ya Kristo irimo. Umuntu agashima Imana ko afite imyenda yuzuye akabati yambaye wenyene, nta nyungu ya Kristo irimo. Umuntu agashima Imana ko atakigura umuceri ku kilo, akora stoke y'ukwezi, nyamara akajya wenyene, nta nyungu y'Imana irimo. Yambaye ishusho y'umugaragu w'imbata. Imbata ikora mu izina rya shebuja no mu nyungu za shebuja. Wowe ukora mu nyungu zandi. Hanyuma ikindi, agira ishusho y'umuntu. Umuntu ugwara, umuntu usonza, umuntu ubabara. Murabizi ko iyo umuntu yagize intege nke ahita ahimba akavuga ngo murabizi ko n'Imana irabizi ko turi abantu, ugashaka imirongo yo kugushigikira. Nyamara twe ntabwo turi abantu basanzwe, turi abantu bakiriye udapfa, turi abantu bakiriye imbaraga ziduhindura kuba abana b'Imana. Ibyo tutashobora kubwa kamere tubishobozwa n'imbaraga zisumba byose. Izo mbaraga Imana yazitanze mu itorero. Ibikigutsinda hari abandi babitsinze. Uhamagariwe gusa na Yesu. Nta muntu n'umwe azabona impamvu yo gukiranirwa, kuko Bibiliya mu Baheburayo 11 havuga intwari zo kwizera. Iyo ugeze ku bice 12 haravuga ngo ubwo tugoswe n'igicu c'abahamya bangana batyo, twiyambura ibituremerera n'icyaha gikunda kutwizingiraho vuba. Nta muntu n'umwe azabona impamvu yo gukiranirwa, kuko mu ijuru huzuye intwari zo kwizera. Imbaraga zabafashije ziracakorera mu itorero. Hanyuma ikindi, Bibiliya tubwiye ngo yicisha bugufi. Reka mbabwire amagambo abiri akomeye. Ni wanga guca bugufi uzacishwa, kandi gucishwa bugufi birababaza. Hari umuntu yateye urwenya mu gisirikare, aravuga ngo iyo bagutereye saruti baravuga ngo washizwe hejuru, ariko uzacishwa bugufi. Ujye wibuka nyene kuri nyakubahwa, ariko hari umunsi uzacishwa bugufi. Ni wanga guca bugufi uzacishwa bugufi, kandi gucishwa bugufi birababaza. Ibyiza waca bugufi ku neza. Hanyuma ibi mvuze uzabibaze neza kandi neza. Yubatse Babuloni mu buryo bugezweho, yibagirwa guca bugufi,
yikomanga mu gatuza aravuga ngo Babuloni umugumesha icubahiro. Imana ibonye itarimwo imwohereza marayika wo kumwigisha, amujyana mu ishamba kurisha, amara imyaka 7 arisha. Nyuma y'imyaka 7 ngo ahimbaza ibaho ibihe bitazashira, aravuga ngo namenye ko wimika bamugakuraho abandi. Imana imusubiza mu bantu. Ako kantu yakize imyaka 7. Imana yatanze ibintu byose, yisigariza icubahiro. Igihe cyose ugize ubwibone ubuvogereye Imana. Hari ubwo ubwibone tubutegwa n'ibyo dufite n'iby'Imana yaduhaye, nta mpamvu n'imwe yo kugira ubwibone. Hanyuma Bibiliya tubwiye ngo araganduka. Cya 6 araganduka. Yesu yaragandukaga, yarumviraga, yarubaha. Icya 7 ntiyanga gupfa urupfu rwo ku musaraba. Nico cyatumye Imana imushira hejuru y'abandi bantu bose, kugira ngo amavi yose apfukame, indimi zose zihamye ko Kristo ari Uwiteka. Umuhamagaro w'itorero ni ugusa na Kristo. Icyo duhamagarirwa, icyo Imana yaduhamagariye ni ugusa na Yesu. Hari ahantu hatatu ho kuba. Ahambere ni mu isi, aha kabiri ni mu idini abantu baba, ahandi ni muri Kristo Yesu. Isi iradeforma. Iyo umuntu abaye mu isi, isi iramwangiza. Ejo nahoze ndeba abantu twari turi kumwe ahantu mu bukwe, bafite tatuwaje iteye ubwoba bigezweho, aho umuntu yambara ubusa ari umukecuru, akitwara nabi, akaba deforme, akisiga amabara nka 20 mu maso. Isi iradeforma. Hanyuma idini naryo n'itorero biraforma. Umuntu akamenya uko baririmba nuko bahimbaza, atarabaye transforme. Ariko icyo nkundira kuba muri Kristo Yesu, uba transforme na Kristo, ugasa na Kristo Yesu. Abamwakiriye bakizera izina rye, yabahaye imbaraga zibahindura kuba abana b'Imana. Hari abagabo bo guhamya ibyo bahindutse, birashoboka. Akubwira ati nanywaga inzoga, Yesu yankijije inyota, yankijije irari ry'ubusambanyi, yabaye transforme, birashoboka. Hanyuma nagira ngo dusoze dusenga, ariko nagira ngo mbabwire ko kugaruka ko Yesu azagaruka. Abantu bari mu matorero badashira imbaraga mu guhinduka no gusa na Yesu, uwo munsi bazamenyekana. Impanda nivuga. Abantu bagenda n'ingeso banze guhindukaho, hari umunsi bizamenyekana. Reka ntanga urugero. Numvise umugani umwe w'umupapa yabyaye umwana umwe w'umukobwa, ntiyakurikiza ngo abona undi mwana. Hanyuma yari atunze imbwa, atunze n'ihene. Rimwe ariho arahinga, ihene ye ihinduka akana k'agakobwa gasa na kakandi. Ntiyamenya akana ke nakavuye mu ihene, twose twarasaga nk'impanga. Arashobegwa, abigira ibanga, ntiyabivuga. Hashize iminsi yambwaye nayo ihinduka akana k'agakobwa gasa na twa tundi tubiri. Ntiyamenya akana ke nakavuye mu mbwa nakavuye mu ihene, abigira ibanga, araceceka. Hagera igihe barakura, barasabwa, barashingirwa, adashobora gutandukanya umwana we n'uwavuye mu mbwa n'uwavuye mu ihene. Nyuma umusaza aravuga ati ariko nzapfa ntamenye umwana wanjye w'ukuri. Abwira umudamu, aravuga ati ntekerera ibyo kujya gusura abana. Abanziriza ku wa mbere aramusura, barishima, bamuherekeje, ashyira umukwe we ku ruhande. Aramubwira ati mbwira, umukobwa naguhaye akomereye ati? Aramubwira ati muze wareze neza, umwana wawe wamureze neza, mbese ni ishema. Arataha. Buke ajya gusura uwa kabiri. Agezeyo abaza umukwe we nkuko yabajije uwa mbere. Aramubwira ati umva musaza, mu by'ukuri umukobwa yari mwiza, ariko hari ingeso igiye kuzadusenyera. Iyo twaguze inyama tujya iminofu,
amagufa tukayajugunya ahantu, umugore akiherera akayamenagura yose ngasanga yayariye. Aravuga ati natahinduka nzamukoherereza. Aramubwira ati ba wihanganye uzamutwohereze tuzamuhana, ariko ahita amenya ko yavuye he. Hashize iminsi asura uwa gatatu, abaza umukwe we nk'uko yabajije mugenzi we. Aramubwira ati umukobwa wampaye yari mwiza ariko agira ingeso. Muvuge cyane ngo agira ingeso. Iyo hameze utwatsi twiza uruhande rw'inzu ntahari uzisuka, ariherera akaturisha ukabona byamunejeje. Amenya ko yavuye he mw'ihene. Bose bari abageni basaga neza ariko bari bafite ingeso. Muri uzazira ya ngeso niwanga guhinduka ngo use na Kristo Yesu, uzazira ya ngeso, uzazira ya ngeso. Twunamisha amaso dusenga. Nagira ngo dusengane n'umuntu ubishaka uvuga ati ngewe ndashaka guhinduka ngasa na Yesu. Iyi kampeni yabaye, iki giterane cyabaye, ni wewe Imana yashakaga kugira ngo uhinduke use na Yesu. Icyo Imana igusaba ni kimwe, ni uguhinduka gusa, kandi imbaraga ziduhindura niwe uziduha. Imyaka tumaze mu madini n'amatorero ni byiza, ariko icyo Yesu adusaba no guhinduka tugasa na Yesu. Uramutse uhari wahaguruka tugasengana. Uramutse uhari wahaguruka tugafatanya gusenga. Uramutse uhari wahaguruka tugafatanya gusenga. Ushobora kuba ukijijwe bwa mbere, ushobora kuba usanzwe ukijijwe ariko wifuza guhinduka no gusa na Yesu. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu, ngushimiye uyu mugoroba, ngushimiye ijambo ryawe. Suka imbaraga zo guhinduka, hindura urubyiruko, hindura abakuru bari hano, duha imbaraga ziduhindura udushoboze gusa nawe. Muri iyi minsi mibi, iyi minsi ikomeye, uhindure ubuzima bwacu, uhindure abakobwa, uhindure abasore, ubuzuze umwuka wera, udushoboze gukora ubushake bwawe turi mu isi. Uduhe kuzana abandi kuri Kristo kuko twahinduwe nawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen.